umwami yateguye irushanwa arihamagaramo abasore bose b'igihugu, ariko ikigendererwa yashakaga kugira ngo abone umusore watsinda irushanwa kugira ngo amushyingire umukobwa we. Icyo gihe rero abasore bose bo mu gihugu baraterana, hazamo abasore beza mbese bakwiriye kuba barongora umukobwa w'umwami, ndetse hajemo abasore b'abatware baturuka mu miryango ikomeye, ndetse umusore wese wiyumvamo ko yashyingiranwa n'umukobwa w'umwami araza. Muri abo basore rero haza kuzamo umusore wari umukene cyane. Haleluya! Uwo musore wari umukene cyane aza avuga ati byanga bikunze nanjye ngombe nshyingiranwe n'umukobwa w'umwami. Nuko irushanwa rirategurwa, nuko irushanwa rimaze gutegurwa abasore baraza, ariko abo basore bagombaga gukora irushanwa ryo kwiruka. Umuntu rero wirukanse akaba uwa mbere, haleluya, agatsinda iryo rushanwa, hanyuma akegukana umukobwa w'umwami. Imana ishimwe. Nuko bamaze kwitegura, abasore bose bajya ku murongo, ifirimbi iravuga, ivuze umukobwa ariruka. Noneho umukobwa yirukanse bagombaga kumwirukaho, umufashe mbere akaba ari we umwegukana. Nuko abasore nabo batangira kugira gute kwitegura, barirukanka kugira ngo basingire wa mukobwa bamwegukane. Imana ishimwe. Nuko umukobwa arirukanka, abasore bariruka, ariko hakaba harimo agasore k'agakene. Ako gakene kakaba kari gafite amagara makeya, ariko kandi nanone nta nubwo ibintu byo kwirukanka cyane kagombaga kubirusha abasore baturuka mu miryango ikomeye bitoje. Nuko batangira kwirukanka, bageze imbere, umusore wa mbere w'umugirigiri, umusore wa mbere mbese ufite ingufu, aba agiye gusingira umukobwa. Umukobwa akora mu mufuka yari yitwaje, hanyuma amenagura amafaranga hasi. Ayamenye hasi, umusore aravuga ati reka da, ntago naca kwa aya mafaranga. Arapfukama arayatoragura, n'abandi bahageze nabo batangira kuyarwanira. Umukobwa ni kwa barusha intera, agenda yiruka arabasiga. Ariko ka gasore k'agakene kahageze karavuga kati reka da, njyewe icyanzanye ni ukwegukana umukobwa w'umwami, ntago nshobora kujya kwa aya mafaranga ngo ndangaze, ahubwo reka nkomeze mpaka nsingiye umukobwa w'umwami. Nuko arakomeza. Umukobwa w'umwami ageze imbere abajugunye izahabu. Ajugunye izahabu, agasore kanga kuzifata, karakomeza kamwirukaho. Ba basore noneho bamaze gutoragura amafaranga barongera bariruka, bahageze nanone kuri za zahabu barongera barazirwanira. Nuko agasore ariko ko karavuga kati ikingenza ni ugushyingiranwa n'umukobwa w'umwami. Kariruka mpaka gasingiye wa mukobwa, nuko karamutsindira. Haleluya! Imana ishimwe. Ijambo ry'Imana muri Yesaya riratubwira ngo abasore b'imigenda bazagenda bananirwe, ndetse bazacogora, ariko abategereza Uwiteka, haleluya, bazagurukisha amababa nk'ibisiga, bazagenda ntibazananirwa. Imana ishimwe cyane. Reka rero dusome ijambo ry'Imana dusanga hano mu gitabo cy'Abefeso ibice 5 umurongo wa 15. Haranditse ngo mwirinde, nuko mwirinde cyane uko mugenda, mutagenda nk'abatagira ubwenge, ahubwo mugende nk'abanyabwenge, mucunguze uburyo umwete, kuko iminsi ari mibi. Nuko ntimukabe abapfu, ahubwo mumenye icyo umwami wacu ashaka. Haleluya! Imana ishimwe kandi Imana ihabwa icyubahiro. Ngo nuko mugende, haleluya, mugende, haleluya, mwirinde uko mugenda, kugira ngo mutagenda nk'abatagira ubwenge. Bene data, muri uru rugendo dukwiye kuba abanyabwenge, kuko muri iyi nzira ducamo tugana ku mwami Yesu ngo tumusingire harimo ibirushya byinshi, harimo n'ayo mafaranga,
harimo ubutunzi, harimo ndetse n'intambara, harimo ibiturwanya. Umwanzi Satani ntabwo asinziriye, ahubwo ashaka buri kintu cyose cyarangaza umugeni kugira ngo adasingira Kristo. Nuko rero mwirinde uko mugenda, mwirinde ibibarangaza, kuko ibibarangaza byo ni byinshi bishaka kubakura mu nzira ya Kristo. Ariko nimutumbire Kristo, haleluya, kuko Kristo ari we buye rizima, nubwo ryanzwe n'abubatsi ariko ku Mana ryaratoranijwe. Nimumwegere rero, haleluya, mumwiringire, kuko muri uru rugendo niwe uzadushoboza, haleluya. Ariko runo rugendo kugira ngo dusingire Kristo tugomba kuba dufite intego, kandi iyo ntego nta muntu n'umwe wayidukuraho. Iyo ntego, haleluya, Imana ishimwe, nta kiturangaza paka dusingiye umwami Yesu, haleluya. Nk'uko uriya musore yavuze ati njyewe amafaranga nta kintu ambwiye, njyewe ubutunzi ntacyo bumbwiye, icyo nshaka ni ugusingira umwami Yesu. Hanyuma akagenda paka asingiye uriya mugeni. Imana ishimwe. Natwe rero hano muri iyi si turi abageni, haleluya. Twebwe turi abageni, Kristo ni umukwe, haleluya. Twebwe rero twaratoranijwe kugira ngo, haleluya, tuzasanganira umukwe. Muri urwo rugendo rero rwo gusanganira umukwe harimo byinshi by'ibirangaza, harimo ibiturangaza kugira ngo tuve mu gakiza k'umwami Yesu. Ariko haleluya, nidutumbira, haleluya, tukagenda nta kiturangaza, dutumbiye umwami Yesu, tuzamufata, haleluya. Pawulo yarabivuze ngo ndasiganwa ariko sindi nk'utazi yonjya, ndaterana ibipfunsi ariko simusha, ndifuza gusingira icyo Kristo yamfatiye ubwo azampamagara ahagaze ku bicu. Bakristo bene data, mukurikiye iyi channel y'Umukiza Gospel, haleluya. Imana ishimwe, Imana ishimwe. Ndabashuhuje cyane aho muri mu mpande enye z'isi. Imana ibaha umugisha. Nuko rero mwirinde cyane uko mugenda kugira ngo mutagenda nk'abatagira ubwenge, haleluya. Muri uru rugendo mugende mufite intego yo gusingira umwami Yesu, hatagira ikintu na kimwe kibarangaza, ahubwo mube maso, musenge, haleluya. Muhamagara Imana, Imana izabegera, Imana izabaha imbaraga, ndetse Imana icyo mushaka izakibaha, haleluya. Imana ishimwe cyane. Erega buriya mwitinya, umwami Yesu ari kumwe natwe. Mwitinya, umwami Yesu aradukunda. Gusa icyo abasaba ni ukumwiringira, haleluya. Kandi mukaba maso, mukaba abanyabwenge, kugira ngo ibishuko by'umwanzi Satani mutabigwamo hanyuma bikabarohamisha, haleluya. Imana nibaho umugisha, kandi Imana ibane namwe. Nuko rero wowe umaze kumva buno butumwa bukubwira ngo wirinde uko ugenda, utagenda nk'utagira ubwenge. Birashoboka yuko waba waragiye ndetse ugahura n'ibikurangaza. Birashoboka yuko waba warahuye n'ibintu ndetse bikagutwara, bikakugusha, urugendo ukarurambika. Ariko muri aka kanya wongere wisubireho, hanyuma ugaruke kwa Yesu. Erega Yesu aravuga ngo mwese abarushye n'abaremerewe muze munsange ndabaruhura, haleluya. Yesu agutegeye amaboko kugira ngo yongera kubabarire. Yesu agutegeye amaboko kugira ngo yongera kweze, haleluya. Kuko muri uru rugendo dukwiye kugira umwete wo kwezwa, kuko utejejwe atazabona umwami Imana. Wowe rero wawe ukurikiye ubu butumwa bwiza, haleluya, ntiwibagirwe gukora subscribe, ntiwibagirwe gukanda like. Rwose Imana iguha umugisha, kandi Imana ikomeze kurengere. Reka rero, haleluya, ngusengere. Mwami Yesu, umuntu wese wumvise ubu butumwa, haleluya, ndakwinginze umuhe ubwenge, ndakwinginze umuhe imbaraga, ndakwinginze umurengere. Hariho ibimurwanya muri uru rugendo, ariko mwami wanjye Yesu Kristo, haleluya, umugirire ibambe, kandi wongera umusubize mu imbaraga zimubashisha guhagarara neza ari kumwe nawe kandi akwiringiye. Komeza rero kubana nawe kandi umurengere, kandi mwami wanjye Yesu Kristo uzamugeze mu bugingo bw'iteka. Imana ibaha umugisha. Mwari kumwe nanjye Habinshuti Jean Claude, ndabakunda cyane.